Chris. Yeah. Meze bite se? Fresh. Nzire ko nagutindiye cyane. Ntabwo ari cyane. Ubwo nawe nayo nyagira. Akazuba kaba kabaye kenshi kakaduheza mu bipangu. Sasa rero nitegerezaga uno murima wanjye. Nza gusanga ari amafaranga wampaye ari make. Make se? Cyane. Ariya nayanywera iminsi 7 yonyine. Kandi ndagupfa kongera nayo mbahinzi se shaho nabahamagaje. Urumva ari make gute? Reba nta nubwo uhinze ibi byatsi byaraye. Rero biriya 500,000 dore hano hagiye kuza iterambere. Urongera handi nka birajya heza ko mbona nta hantu ryajya. Iterambere nta hantu mbona ryajya. Utamva utabishaka ujya gushaka ahandi hantu ugura. Sinjye njyenyine ugira umurima wenyine muri ino karitsiye. Mva nkubwira ko Chris ntukazana ibintu byo kugigira nawe. Ibintu byo kugigira nanga ari iby'abantu basaza bakuze nkatwe urumva. Ukora nk'umuntu w'umugabo nawe sibyo? Ariko arakano wavuze numvishe. Ukumbi utari wanishyura aha ngaha wahise ushaka abantu bazaza kuhahinga. Ntabwo rwose ibintu byo kuza kumbwira ngo wahise unashaka abantu bo kuza guhinga hano utaranyishyura. Ntabwo byavamo. Humura ikibazo ntabwo ari amafaranga Chris. Ikibazo ntabwo ari amafaranga, njye amafaranga ndayafite urumva. Ubu turavugana kuri banki yanjye baba bari kumwereza amafaranga muri message tureba. Mwaramutse bo. Mwaramutse. Qu'est-ce ko none nzi ko nahamagaza abakobwa babiri wa gatatu avuye natwe byaducanze. Hari ikibazo kuba naje hari ikibazo ikiraka turi abantu babiri nanjye sindi umuhinzi ahantu hose tugusanga ahantu hose tugiye dusanga wagiye kakubanga nje aha hantu nahinze ntabwo harangira aha hantu kugira ngo ubyumve neza iki kibanza uyu mugabo cyarakigura cyari icya papa. Gute cyari icyaso ahantu hose hahora haso ku iseta ni kwa papa. Natitaye kubeshye mukomeze muvuge. Reka nkubwire njye hano hantu nahinze njye papa wanjye yarahingaga bimwe bibi. Sogokuru no agahinga hose baramuzi. Umushike ndawuhinga iki kibanza ngomba kugihingaho rwose. Ceceka ikibazo cyawe, ceceka ikibazo cyawe sibyo? Ikibazo cyawe nacyumvise. Ako boss aratubangamiye. Ufite n'ubukene muri wowe. Uyu mukobwa ajya anatubangamira. Ukuntu bimeze ngo naha. Mwe ndetse mbabangamira gute? Oya uratubangamira. Nanjye mba ngushaka ibirayi ariko se nagiye mugira impuhwe. Nabirukana mwese. Muceceke mbanze mvuge. Ninjye ubaha akazi ntabwo ari mu mukama. Okay? Kandi nta mwanya wo kuvunikamo mfite. Sa Sophie? Sasa wowe. Mbere rero utaravuga ngo nta mwanya wo kuvunika uba ufite. Nizere ko ufite n'umwanya wo kunyishyura. Boss ni ukuri muduha akazi pe. Barakaduhaye gasabye. None se mwansabiriye ko murashaka guhinga nawe uratubangamira. Reka guhinga. Uribuka kwiseta uyidukura. Ahantu hose uba watubangamira. Sasa uri kuneza abakozi. Umva rero ukuntu mubwira ukuntu kuneza abakozi. Mba mubwira ukuntu bimeze. Yego. Mbere yuko ujya gupangana n'abakozi bawe akazi wabahaye urabanza unyishyura amafaranga. Cyose amafaranga kwenga amafaranga afite nazi n'abakozi zawe n'uko mfite amafaranga okay? Nta kibazo n'amafaranga. Sasa tuba turi kubonana kuri biriya bintu by'amafaranga ngo ni make yane. Wawerejeho 5 ndashaka kujya kunywa byeri. 5. Gira vuba gira vuba. Aha. Ambwira nimero ya konti yawe nshaka nankoresha mobile money. Ndagira ngo nkohereze amafaranga kuri konti yawe. Yohereze kuri yindi nagwaye cyagiye. Okay. Cyewe mu 5. 5. Singibi. Hanze yes. Araje. Ubwo ndi twagiye tugenda. Njemeza nanjye kuri mu giti uzawubanamo koko. Bose nibyo nababwiraga rero. Amateka y'Abanyarwanda urayazi. Ngunda muramuzi. Njye buriya ndi umwuzukuruza wa Ngunda. Ngunda ndi igisekuruza cya 8. Ngunda arundarunze Kigali ntabwo wabibyumvise. Jari yararundarunze hehe hose mu Kigali naha ngaha nanjye naharundarunze. Buriya abana banatangaye ngagiye. Uvuze ngo icyambwa ahantu hose wasobangamira. Twatawuka ntabwo wazi kumususura neza aragutinya. Nababwira ukuntu nzi gukora hano hantu nahahinga bimwe bibi. N'ubundi wowe utegeye kutubangamira iyi ndaye umukobwa ubundi barayiturutse. Muceceke rero. Muceceke mwa. Juba wahereye. Mwese mwagiye mwivugira. Wajya nawe ntukajya ubangamira. Ndabirukana mwese urumva? Ndabirukana. Oya boss wacecetse. Gusa abo bakobwa bari kunze kuba nzi gukora n'ibibi mwe mwagiye mwese turusha gukora cyane ushaka kutubangamira. Buri munsi uhora witaka uhora utubangamira. Mwumve ukuntu bimeze. Mwumve bose sibyo nakubwira. Mwumve ukuntu bimeze. Hoya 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 hoya. Bano batahanywe n'ahinga rwose. Sibyo tuvuga ngo twataho ukagira gute? Ngo wagira gute? Muzibe. Muzibe. Akazi buri munsi wari tugiye. Aho badera akazi basi. Mana we. Ako mana. Bose ngenda kwiyumvira pe. Urabuzwa he. Baba mujeke mbabwize. Muri kumena amatwi abakire rero tufite no kuvunika. Urumva ariko iyi ndahera tubaga. Amafaranga twatwara tuba tugomba kuyarya neza. So nta kuntu abakozi nabo mbamereza akazi mwaza kuntera. Wadutumiye turi abantu babiri mu kazi. Zo kubashakira amafaranga. Ari kutubangamira gute. Bose mwaduye akazi turi babiri. Ariko indaya umukobwa iba bara hano nahahinga jyenyine ntashobora. Barabana. Mwumve muze mbabwire ukuntu akazi kameze. Kazana ukuntu kameze. Uyu murima murabona wa Ngunda. Ndahinga cyane buriya. Umva rero ukuntu gahunda imeze. Sinyikugurishije umurima wanjye. Naguha amafaranga yanjye. Ndagusubiza. Njya kubaha akazi. Amaze gusinya. Sinyikugurisha umurima wanjye. Kugurisha n'abatini nuko bimera. Umva gahunda ukuntu imeze. Kugurisha n'abatini nuko bimera. Ubu amafaranga bajya kubona. Tangira ujya gukora akazi wowe. Namwe mujye gukora akazi mwese ndabishyura. Yumva turahinga tugenda. Ibintu utangiye kunzana ntabwo mbizi. Ndabishyura aho ushaka. Nayakwishyura. Umva ndaza n'abapolisi zana na leta yose iraza hano. Amafaranga ni byose. Mujye guhinga ndabahayo mushaka. Mujye guhinga. Murakoze. Mujye gutangira akazi. Amafaranga ni ndi afite. Umva. Ni njye amafaranga ni njye ubaye akazi. Cyo cy'isindi sinzana ukivuye. Gahunda ngambwira. 5000 byari byo kunyereza. Cyari byo njye naguye ko mfite amafaranga yose yuzuye. Ntabwo nyigurishije nisubiye. Nanga ibyo wabimbwira namaze kugwishyura namaze no gutanga akazi. Aba ari abakobwa babiri. Kiriya gikorwa kinini sinyizi. Hari icyo nzi. Kubera iki wa abakobwa beza akazi? Kugira ngo mereze babi nka biriya bikobwa binini bingana kuriya. Babimba nemeye nkagurisha umurima wanjye. Mbese abakobwa mbese ukoresha bwa bwenge bwo hasi bwawe nibwo ukoresheje kugira ngo utekereze gusubiza amafaranga yanjye. Emera kuhombye. Hoya. Kandi uhombye arabyimenyera. Hoya. Gitifu yarasinye. Urashaka kurwana. Hoya gitifu yarasinye. Urashaka kurwana. Nta mukiri urwana barakubeshye. Abatindi rero nango mbura. Mubure. Mubure umurima n'uwanjye. Amafaranga yanjye. Amafaranga yanjye ari he? Ndaguha. Ari hehe? Ari hehe? Genda uhamagare ushobora guhamagara igitifu aba ari inyoko cyangwa ari so. Leta yose igomba kubira. Mubure. Leta yose mubure. Nuko ikoreshwa. Ntambwe z'abatindi ubundi. Imvura z'abatindi zihorana ububwa iteka ryose. Ushobora kuba wabuze ubwenge ugakoresha ubwenge bwawe bwo hasi. Uretse ariko imbwa z'abatindi zose mana bwoko turi inshuti si inshuti yawe niyi mbakunda koko mwagiye ubwo wadukundaga niruvaho tugapfa tuzipfira uradukunda atakawe uragerayo uradukunda wowe ntabwo uzi kumusubangamira wowe urabangamira gute koko ubu umuntu yashaka kuhahinga ubu umuntu yatera imbere niba baduhaye akazi twese ubu umuntu yatera imbere ari kumwe n'ishinzi mukurikirana ni imbwakazi ahubwo si ubushinzi iyi ngiyi mwa bantu b'Imana mwe mwagiye mureka ntabwo utagize twikorera akazi mwihorere none se yaje kwaka akazi ufite igitiyo umwuzukuru wa Ngunda nese mwanyumva ntibizaguhirisha nyine umva mbabwira niyo mpamvu nta mahirwe uzagira mwanishe tugafatanya tuhinga genda kuyemya hatana yo umwuzukuru wa Ngunda nimba ari n'umwana wa Ngunda mbare gatatu nkumura hano ondoka wowe oya genda n'ubundi rimwe kabiri gatatu ubure hano wangu genda n'igitiyo cyawe akira fata cyane imyenda yawe nduba wowe uzi no kutuzagira gusa ubuza abantu iba yahereye turakura ko za covid.